Teta yari umwana w'umukobwa ukunda gukina no gutembera. Ku cyumweru ubwo hari izuba ryinshi, avuye mu rusengero n'incuti ze bagiye gukina hafi y'ishyamba riri inyuma y'umudugudu. Barirukaga kandi baseka bishimye. Ariko mu kanya gato, Teta arazimira. Abura inshuti ze kuko ibiti by'ishyamba byari birebire. Ayoberwa nzira yanyuzemo, nuko atangira kugira ubwoba. Nuko yibuka ijambo ry'Imana, umwarimu w'ishuri ryo ku cyumweru yabigishije uwo munsi. Nzakwigisha inzira ugomba kunyuramo. Teta afunga amaso buhoro, arasenga ati, Yesu, ndagusaba unyereke inzira nziza. Akimara gufungura amaso, haboneka akanyoni gato. Karaza kicara ku gashami kari hafi ye. Karirimba cyane, Chii! Chii! Kakajya kahaguruka, kagatera intambe gato, kakongera kureba Teta, ntaho kavuga gati, ngwino, kuyomore. Teta aramwenyura, yikora ku mutima we, nuko atangira kutuza. Maze atera intambe yitonze, akurikira kaka kanyoni. Bidatinze yumva ijwi ry'incuti ze, bari kumushakisha. Bati, dore Teta we! Baramuhamagara, baramuhowera. Teta basubiza aseka ati, nasenze, Imana nyereka inzira. Ka kanyoni kavaho, karaguruka hejuru, kagana ku izuba. Uwo munsi, Teta yamenye ikintu gikomeye cyane. Iyo twumviye Imana, tugasenga, kandi tugakurikiza ijambo ryayo, idushoboza inzira nziza no kwisezeranye.